numva umuntu yexprima davantage. Nibyo rwose. Surtout ko ibyo notre vécu yose surtout muri jenoside semi ubivuga rage vraiment. Ariko naho ugera ugasanga nawe zababwira nti ngiye hariho ntangira n'umuntu akabifatanya mu Kinyarwanda tukajya kumva agaheza mu Gifaransa. Yaheza mu Gifaransa nyamukurikira mu Gifaransa kugira ngo amagambo yakoresheje nk'umwe nubwo atanyuma se hanyuma ko tuba twumvikana ikindi n'iki ndabanza ngusabe nyibwire aho wavukiye n'ibishoboka n'igihe waravukiye mbega kugira ngo abatakuza niba baramutse barebye iki kiganiro bazamenye babe bafite isura y'umuntu wakibahaye. Nitwa Jeanne d'Arc Mukandahiro, avukiye muri commune Shyorongi secteur Kanyinya umujyi wa Kigali. Ndi mwene Kambanda Canisius na Mukarasine Bensira, avutse muri 1958. Nashakanye na Iyakaremye Jean Bosco, dufitanye abana 5, abahungu 3 n'abakobwa 2. Twari dutuye Nyarugenge mu Kigali, rero tukaba turi hano muri Canada. Mbere yuko nkomeza wenda njya ku bindi birana n'ubuzima bwawe, mbwira aho wavukiye n'igihe wavukiye, waba waragize amahirwe yo kumenya nk'aba ba sogokuru na ba nyogokuru ku mpande zombi? Nta nyogokuru na sogokuru n'umwe nigeze menya, nasavutse barashaje. Nari mvuka mu muryango w'abana 6, navutse ndi uwa 5, ariko na bakuru banjye ntibabashije kubamenya, bashaje kare. Ababyeyi bawe aho mari kumenya ubwenge barashoboye kumenya icyo bakoraga, ko babagaho kugira ngo bashobore gutunga urubyaro no kubaho mu buzima bwabo? Papa wanjye yari yarize muri groupe scolaire Butare, école de la Charité, yarize administration. Menya ubwenge yakoraga mu ministère de l'éducation, ari secrétaire. Mwaka ndibuka cyane nzi ko yagiye muri retraite atangira kwikorera imirimo ye bwite. Hanyuma mama wawe? Mama yakoze imirimo irebana n'urugo rwe, kurera abana be no kumenya urugo rwe. Nta imirimo yindi yo hanze yigeze akora. Tubwiye yuko mama yari mu rugo ariko papa agakora, ibyo ari byo byose bahuriraga ku burere bw'abana. Iyo ushubije nk'amaso inyuma usanga wibuka iki ku burere bw'abana? Ninde wabyitagaho? Ese hari uwabyitagaho kurusha uwundi? Ese hari uwitaga kuri iki cyiciro cy'abana kurusha uwundi? Ushubije amaso inyuma nko ku burere mwahawe, wabutubwira gute? Subiza amaso inyuma asanga bombi baruzuzanyaga. Uburere twabonaga uburere ku mpande zombi, cyane cyane harimo urukundo rukomeye. Ikindi wabonaga objectif yabo ari uko abana bakura neza bakiga, kuko wari umwe mu murage yabonaga ababyeyi bacu batonaho cyane, bashaka ko buri mwana yiga agategura ubuzima bwe buzaza. Ikibazo cy'amatsiko wambwiye ko harimo abahungu n'abakobwa. Urebye usanga abahungu n'abakobwa mwararerwaga kimwe, cyangwa se umubyeyi umwe yaratozaga wenda umugabo agatoza abahungu ibiri, mama agatoza, cyangwa se muri rusange byose babihuriraga? Njyewe
nari mu bato ariko ntangiye kumenya ubwenge twahuriraga ku mirimo twese imwe cyane cyane mu biruhuko binini. Ntangiye kumenya ubwenge nabonaga abakuru banjye bari muri vakansi. Hari imirimo rero yihariye bakoraga ariko ugasanga twese tujya kwikora cyane nko kujya kureba, kujya gutera ibiti. Buri wese yumvaga ashaka kugira ibiti yateye igihe abantu babaga batera ishyamba. Ni akazi twahuriragamo twese. Ubundi ibindi mirimo yose twese twarayikoraga, ntabwo bigeze bavuga ngo umukobwa ibi by'iwacu ntibyahabaye. ubuze ishuje amaso inyuma ababyeyi ndibaza ko batakiriho, ariko hari gusubiza amaso inyuma ukavuga uti iyo mbatekereje nibuka iki ku mubyeyi, ku muvandimwe, akumva watuganirira kagusigayemo cyangwa se twinshi nta nubwo ari kamwe, ku mubyeyi cyangwa se ko wavuga uti aka ngaka mbona ngahuje na mama cyangwa se aka ngaka mbona ngahuje na data. Numvaga nshaka kumenya ako kantu k'urwibutso wumva usigaranye ku babyeyi n'abavandimwe. Hari ikintu cya sociabilité muri famiye yacu, kwishimira abantu, mbese ibintu umuntu aje gusanga. Ikindi mu bintu by'imirimo, kumva iteka ufite objective, umva hari ikintu uteganya gukora ushaka kugeraho. Icyo kintu hari benshi mu bo twindimwe biziho, ndetse na papa na mama bahoraga bavuga bati umwaka utaha hazakorwa iki, kandi ko nanjye muri njyewe numva iteka mpora afite amaproje, nubwo wenda rimwe na rimwe ntarayarangiza. Ikintu nk'icyo duhuriraho. Abavandimwe twe navuze ko n'abavandimwe, ibindi bintu baba baragusigiye ni nk'uko buri wese yavugaga ati kera ninkura nzakora ibi, kera nzitegura nko gusaza bwanjye. Bityo ibintu nk'ibyo igihe twari dutangiye kuvugira mu myaka 30 tugiye gushaka twese, ukajya wumva ufite abana bawe uti nshaka ko abana banjye bazagenda bari. Ese ibyo bintu mbyibuka ko twese twajyaga tubuhurizaho, twumva ko abana bacu bazajya bajya kwa ba grand-père bakahahurira bose. Icyo gihe tugafata vacances tukahahurira, tugakora amaproje y'ubuzima buzaza, nubwo tutabashije kubigeraho kubera gutandukanywa na jenoside, ntabwo twahagejeje. nk'abo bavandimwe bandi ubungubu hari baracyariho? Hari umwe mfite murumuna wanjye niwe uhari. Wambwiye ko papa wawe yashoboye kwiga akajya mu kazi. Nagira ngo ngereranyirize nanone aho mwari mutuye, ko umuntu yisanzuraga ku baturanyi, mbese uko wabonaga abaturanyi namwe, uko abana bisanzuraga ku bandi muri ubwo burere bwanyu n'abaturanyi, byo ishuje amaso inyuma ubyibuka ute? Muri ubwo mu baturanyi uko ibintu byari bimeze, harimo umubano ukomeye, harimo urukundo cyane, abantu bari bafitanye ikintu gisa n'igihango, mbese kumva ko ntawahemukira undi. Iyi muhira iwacu nakunze kuhabona abana benshi ndetse n'abaturage benshi bahagendaga, kuko mu giturage nko ku umuntu kubona amafaranga byabaga bimugoye. Wa wundi uhatuye ufite akazi yasaga nkaho yabashaga gufasha abandi, so dushaka kuza gukorera imirimo ukamuhemba. Ibyo byose byatumaga iwacu hagendwa cyane, ndetse tukagira n'inshuti nyinshi z'abo duturanye, kubera ababyeyi bagiraga abana banga kwiga. Papa wacu yakundaga abana biga,
ibyo rero nk'umubyeyi akazinduka mu gitondo akaza kumubwira ati uzi ko kanaka yanze kujya, umwana wanjye yanze kujya mu ishuri, ati mwihorere niba ku kazi nimugoroba, ati ndamushaka tuganire. Koko grâce y'uwo mubyeyi mwiza wa musaza iwacu abantu benshi bari barize nibo bashyize mu ishuri ndetse n'abarihiye amashuri. Muri ibyo rero byatumye twari dufitanye ubumwe n'abaturanyi bacu, abatwegereye ndetse n'abari kure. namwe mukabisangaho mukumva nta kibazo, nta kibazo byari gihari rwose. Bazaga iwacu tukajya iwabo tukababyarira abana amatisimu, ndetse hari benshi birahiraga papa kubera yari yarabahaye inka. Ubwo mbere y'uko njye nakubwiye ko menya ubwenge nasanze akora muri minisiteri y'amashuri ari secrétaire, ariko mbere y'ibyo ngibyo yari yarabaye sous-chef w'akarere ka Bumbogo. Donc hari ahantu yategetse igihe kinini, ahazwi cyane, yabagabiye inka, yaragiye abaha amasambu, ku buryo no kumva yaratinyutse no kwicwa n'abantu baho byarantangaje cyane ko bose bahoraga bamwirahira. Nkurikije ibyo numva, mwari mufite abaturanyi beza, wakuriye ahantu heza, nagira ngo tuganire n'amashuri, sinzi niba ariho washoboye kwiga. Tubwira abanyeshuri, abarimu, icyo byibukaho nacyo. Amashuri rero, amashuri yari un peu plus loin yo mu rugo, nahariye ahantu twagendaga n'amaguru nk'amasaha 2. Amashuri abanza? Amashuri abanza. Aho twize kuva mu mwaka wa mbere kugera mu wa 3, hitwaga ni muri secteur Kanyinya. Icyo gihe niko bahitaga, twahagendaga umuntu yagiye yirukanka, kuko twakundaga kwirukanka, nta n'imodoka twagendagamo, twagendaga n'amaguru, twahagendaga nk'isaha. Ubwo rero aho ngaho nahize ndi muto cyane, ni mu mwaka wa mbere, wa 2, wa 3, simbyibuka neza, ariko ibyo nibuka icyo gihe ni bike. Nibuka abana b'inshuti zanjye twakundaga gukina, twari dufite umwarimu umwe wigisha mu mwaka wa mbere akigisha n'uwa 2. Donc mu mwaka wa mbere mu gitondo, uwa 2 nimugoroba, icyumweru gikurikiyeho uwa mbere mu gitondo, mbese bagendaga basimbura. Yari umwarimu twigishaga neza, twaramukundaga, tukagira nta bibazo byinshi twari dufite mu ishuri, twarabahanga. Hanyuma y'uwa 3 aho ngaho mwageze mu wa 3? Twarahavuye aho secteur Kanyinya, twimukira mu wa 3 mu wa 4, simbyibuka neza. Muri 4e année nibuka ko twatangiye kwiga ahantu kure, aho nakubwiye kure cyane, twagendaga amasaha 2 n'igice, Ishyorongi. Rero twatangiraga mu gitondo tukarangiza nimugoroba, twatangiraga hari saa 2 n'igice tukarangiza saa 10, ishuri ryarangira. Donc iteka nageraga iwacu saa 1 z'ijoro nimugoroba. Gendaga wapfunyitse ukagenda, icyo bijya ukaza mambaye ukaza kwirya saa 6, kongera ugataha n'amaguru. Mbese nta kindi cyatari wumva ko ugomba kujya kwiga gusorima kandi ukaba umuhanga. N'ofisi k'urugendo twakoraga twaravunikaga, tukagendaga cyane. Hari abarimu beza, hari guhera mu mwaka wa mbere kugeza mu wa 6, abarimu b'ingeri zose. Hari abasaza, abasore, abadamu bato, abadamu bakuru, bose bigishaga muri iyo myaka yose. Hari abanyeshuri bavanze, nta mwana wajyaga yitaho kumva ko ari iki, wumvaga uri umunyeshuri kandi uri umuntu nkawe Monica, nk'uko nanjye jyewe. Ariko hakabaho igihe hari inyigisho zimwe zazaga bakavuga bati, bakabaza ubwoko, hamagara Abatutsi n'abandi, bagahaguruka.
abahutu ni bandi bagahaguruka, abatwa ni bandi bagahaguruka, n'abatwa bari bahari. Icyo gihe rero umuntu yumvaga ufite complexe, yumvaga ufite complexe iyo bavugaga ubwoko, wabonaga bahamagaraga abatutsi mu ishuri ryose mugahaguruka muri nka 3 4, abandi bavuga abahutu bagahaguruka bose. Noneho icyo gihe rero umuntu yabonaga yumva ari complexe, biri mu bintu bimwe umuntu yumvise atibagiwe. rwose nk'umwana mu wa 4 mu wa 5 yabaga yaramenye gute ubwoko bwe? Ubu bwarabamenye para ababyeyi bawe uko mwaganiraga iteka bakajya bavuga iby'abahutu n'abatutsi. Kandi nibyo nta n'ukuntu utari kumenya ubwoko bwawe, ko hari ubwoko bw'abatwa. Twe niyo nzira twacagamo tujya mu ishuri, abo batwa bari abantu twarabonaga tukabona basekeje, donc ukumva ko hari umutwe. Noneho rero ko hari umutwe, hari umuhutu, hari n'umututsi. Njyewe personnellement numva ntangira kubimenya ariko nabimenye. Numva ariko natangiye kujya mbimenya mu ishuri. Ukajya ubona umutwe yari afite complexe, nge pour moi nabonaga umutwe afite complexe kundusha, kuko yabaga ari wenyine bakamuhagurutsa kandi ukabona abandi bamuzomera. N'abatwa babaga ari bakeya, ndetse bakaba ari bake kurushaho, n'abandi n'abari bakeya. Abatwa babaga ari bake kurusha abatutsi. Umutwe yabaga ari nk'umwe nubwo muri 3, abandi ari nka 40. Rero ugahora wumva ko iki kintu cyo kuba minorite, wumva ko kandi bavuga bati abatutsi, ukabona abandi bagenzi bawe bashaka kutureba kandi musanzwe muhorana. Abo barimu mwabonaga babashishikariza kwiga namwe nta kibazo bateye no ku buryo ushubije amaso musanga mwese mwari kimwe? Abarimu rwose badufataga kimwe, cyane cyane ko abarimu bizigisha kuri izo centre zose. Ngewe nzi nabonaga bari n'abatutsi kuko bishwe muri jenoside. Ubu ntibakiriho ndetse bamwe baranashize, la majorité bari abatutsi, wenda nk'ababategekaga nibo bari abahutu. Ko wabonaga abana bose babafata kimwe, hari egalite mu bana. Nyuma y'iyo myaka 6 mwagize amahirwe yo gukomeza? Nagize amahirwe yo gukomeza kwiga, njya kwiga muri lycée Notre Dame Kigali. Haza muri 73 beberukana abana b'abatutsi, ngo tuza kugira amahirwe yo gusubirayo, ndakomeza ndiga ndarangiza. Hariho ibintu byo gukurikira umwuga ushaka kuzakora, wihitagamo gute? Byagendaga gute mbega nk'umuntu waba atarabaye mu Rwanda, wamusobanurira gute ukuntu umuntu yageraga aho ngaho agakurikira ikintu? Twebwe sinzi uko abandi byagendaga, ariko nkanjye nafashijwe n'ababyeyi banjye. Nafite papa wacu yaragufasha akakubwira ikintu wakwiga. Nk'ubwo si njyewe nakundaga ibintu nk'ibyo nakomeje ahangaha bya travail social, akambwira ati ni byiza pour l'avenir, pour abantu bakoze izo service social, ati bashobora no kujya muri université bagakora droit. Ati ahangaho rero c'était une bonne orientation, ati katuyisabe. Pour moi niko byari, niko namenye, narafashijwe. Abandi rero sinzi uko byabagendekera. Nyuma mwagize amahirwe murayisaba, ihabwa, turayihabwa, irangiza, ubonamo akazi mu Rwanda? Ntabwo aribyo nakoze ibindi. Nakoze ibindi igihe gito, naje kwikorera. Nakunze kwikorera. Urebye narangije ishuri mpita nimariye ako kanya, nshaka ibyo nikorera ibintu byo gucuruza. Ntabwo nakunze kujya gukorera abantu. Ntabwo sindi birimo nkubaza byo gushaka akazi, ndumva harimo ntabyo mwashatse. Nagiye nabihaye ko nagiye nishakira ibyo nikorera, surtout ko kubona akazi nk'abantu hari igihe byari bigoye. Wasangaga za porte nyinshi zifunze, bahitamo kwishakashakira. Gusa nicyo kibazo nari ngiye kubaza, nibazaga niba kwikorera ari uko mwabonaga wenda kujya gukorera leta cyangwa se ibindi, ariko wabonaga mbahemba make cyangwa se ari akazi udashaka.
ni iki cyashoboraga gutuma muri icyo gihe umuntu avuga ati ndarangije mbonye diporome ariko simbishaka? yewe nakunze ibintu byo gushaka icyo nikorera kugira ngo ngire suivi y'abana banjye. Nabonaga kugira ngo suivi abana banjye bari bato bose bakurikirana, nkumva ashaka gushaka ikintu nikorera. Ese sinzi, nangaga kudepanda ku bandi, kandi numva ashaka no gukora ikintu kimpemba, kigira icyo kingezaho. hanyuma ubwo ndibaza ko nyuma yaho wari wamaze gushaka mwaje kubyara. Sinzi niba nawe watuganira, nigeze kukubaza uko ababyeyi banyu bakoze uburere bw'abana babo. Sinzi niba washushanyiriza uko mama ukora mu rugo, ndibaza ko na papa w'abana yakoraga, umuntu abifatanya gute no kurera abana? Byabaga bikomeye ariko ukabona ari ikibazo rusange. Wabonaga wabaga uri mu kazi iteka utekereza umwana ameze ati, bigitangira bwo nta n'amatelefone yari ari ahantu hose ngo telefone ngo umwana ameze ati. Isaha yo gutaha wagendaga wihuta nyine wagira imana ugasanga ari muzima, cyangwa ugasanga afite fievre, cyangwa ukagira uti. Njyewe nabonaga byari bikomeye ariko ugakoresha igihe cyawe cyose ufite. Cyane nka nyuma y'akazi nimugoroba, njyewe nakunze kugira ibintu by'amaprincipe yo kumva ko niba ndangije akazi nta yindi sorti nkora ntagiye mu rugo. Kureba abana bamaze gukura, batashye, bariye, bagize bate, ahantu hajyaga hose nahajyaga nabanje kugera mu rugo kureba uko abana bameze. Ariko kubifatanya akazi na edukasiyo y'abana ari bato cyane batarajya nko muri materineri, wabonaga ko umubyeyi yumvaga avunitse. Abaguzi nabo basigiye ko bafata uko ubishaka, ariko rero bareka wihaga amahoro, ukagira imana ukabona umunsi uvuye wagiye wundi. Barakuze, nta nubwo twaramarikaga ubugome bwinshi icyo gihe umuntu ashobora gukorera umwana mutoya atari umwana we. Abantu bari bakiri abantu. Kristo mubongo ubwo hajya mvuye mufite abana batanu. Mufite abana batanu. Ndibaza ko bose bavukiye i Kigali, mukabarera muri ubwo buzima bwo kubafatanya n'akazi. Ngarutse kuri cya kibazo nigeze kukubaza, niba abahungu n'abakobwa iyo ugereranyije uburere uha abana cyangwa se muha abana na papa wabo mufatanyije n'uburere mwebwe mwahawe, ubishushanya gute? Bihurira he? Bitanira he? Abahungu n'abakobwa bite? Uburere bw'abana mu mijyi n'abana mu giturage ni ibintu bibiri bitandukanye. Mu giturage buri wese yabaga afite tashe ze, ibyo ugomba gukora, niyo mwabihuriragaho. Ariko mu mijyi hari ukuntu abana batagiraga icyo bakora, ahubwo babaga bafite abantu babakorera ibintu. Aho ngaho rero bamaze gukura niho umuntu yashatse kubigisha imirimo, ugasanga ni n'ikibazo gikomeye. Nk'abahungu kavuga ati muri mwe mugomba kumesera imyenda, iminsi igihe cyabo cyo kuyimesa, ahubwo ugasanga bayihishe. Ariko niho rero usanga bitandukaniye. Twebwe aho ngaho uburere twahabwaga dutuye mu giturage, waba baguzi ko nta wundi muntu uza gukorera ibintu byawe. Buri wese yafataga ibintu bye akabimesa, ukafata responsabilité ku bintu byawe. Ntabwo c'est pas le cas y'abana barererwaga mu mijyi, babaga bazi ko bafite abantu bagomba kubakorera ibintu. Donc kugira ngo ubentegre byabaye ikibazo. Petit à petit bigenda biza. Nta mirimo myinshi bari bafite, ibikitwa basabaga ko ari ukwiga, ibindi bakabibakorera. Ariko batangiye kugera muri école secondaire nk'abahungu bakuru. Mbere yuko tuva mu Rwanda bari baratangiye kumva ko samedi dimanche bamesa imyenda yabo. Ariko rero nta gihe kinini byamaze kubwo hajemo ibyo kuhava nyine n'iki.
je pense ko abakobwa bari bakiri bato ari bataratangira guhabwa ibyo bakora ariko kamwe mu bajya kumwibutsa gusasa aho yaryamye cyane ukabona arabyemera ariko azi ko hari undi muntu uza kubikora neza. Donc au niveau y'imirimo ho byari bitandukanye cyane. hari ugeze kumbwira ko mwiga muri lycée muri 73 birukanye kugira ngo mbigarukeho mbabaze ko byagenze ko birukanywe icyo mwazize nuko nyuma yaho mwagiye mugerageza kongera kubaho no gusubira mu mashuri ariko cyane cyane ashaka impamvu y'iryo yirukanwa ryo muri 73. Ubwo ni cya kibazo cyo Abahutu n'Abatutsi muri 73 amashuri yarimo abana b'Abahutu n'Abatutsi basubiranagamo bakaba birukana. Twebwe hariya ndi muri lycée ndabyibuka twari mu gitondo dufite ubwoba ubundi umuntu yanakubwira ko twasohotse mu kigo nta n'ikintu kirabamo twagize ubwoba. Twahuye n'umwe mu barimu bahigishaga witwaga Victoria Sanzubuhoro yari umumama ukuze duhura abona dufite agatsiko twari duhagaze turi abana batatu bigaga twari muri deuxième année turimo tuvuga ngo kuri Saint André umwe turakonta ko yumvise ko kuri Saint André ngo batangiye gutemana ngo abanyeshuri batashye. Undi atubwira ngo hano hirya kuri Assistant Medical ngo naho ngo byatangiye. Muri ako kanya twagiye tugana dushaka kujya muri étude tugeze haruguru tubona abana abahungu batatu bahagaze kuri portail kuri entrée. Mu by'ukuri twabati baduteye twarirutse nta ibindi byabaye muri lycée wanjye sindabimenye nari nigendeye nazamutse ndiruka ntahe iwacu Shyorongi muri ako kanya mpageze nsanga mpagera mbere ya papa yari yagiye ku kazi aje ati bite ndamubwira ati n'igitangaza ati abana banjye bagomba kuba babishe. Abagize ubwoba hari wigaga muri groupe scolaire Butare hari undi wigaga Rwamagana ati namenye ko Rwamagana byahabaye ejo n'ahandi ati nkaba ntarababona tubabira mbese ikibazo cyanjye ngiye ko nari mpageze kwigeze banyibuka nanjye ibindi byabaye muri lycée ntabyo namenye naje kubimenya nyuma byaratinze naje kujyayo ngo njye gufata ibintu byanjye tugezeyo batuza kwinjira tubwira ko abanyeshuri bose batashye ko nta winjira hazaho igihe cyo nta bantu binjirira rimwe ufite ibyabaye muri lycée nta wabimenye no mu bandi bahiga parike hashatse guterwa ababikira bamenya mbere bohereza abana barataha nta muntu wagize icyahabera kireka niba hari ibindi byabaye mu majoro. Hanyuma mwagarutse gushirwa hashize mu gihe kingana iki? Hashize igihe amashuri adahari hanyuma bisa kongera gutangira bagenda bafata bakeya muri buri shuri ufite ntabwo umubare w'Abatutsi wari uhari ariko wasubiye mu ishuri wose. Hagiye habamo no gushaka kongera hari benshi nzi baje kwiga kubera ko ngiye kubasabira kandi bigaga kubera ko uri Umututsi abandi bajya kwiga mu bigo ahandi ndibaza ko hari n'abataragarutse wenda benshi cyane amashuri yabo yisaga ahagararira aho ngaho ntibagarutse. Ikindi nagira ngo ngarukeho nuko mwambwiye ko mu bavandimwe muvukana uhasigaye wowe n'umurumuna wawe nagira ngo nabyo mbigarukeho mbaze igihe batabarukiye n'imitabarukire yabo niba bishoboka. Bishwe muri jenoside y'Abatutsi muri 1994 baguye nka papa wanjye bamwiciye iwe mu rugo rwe aho Nyamweru muri Shyorongi umwicana n'umukobwa we w'imfura yari amaze iminsi yarahaje ubundi yari atuye Gitarama
mama we yari amaze amezi 8 yitabye Imana, ntabwo yapfuye muri jenoside. Abandi tubindi imwe bose bapfuye umugenda mu nzira aho bagenda hose babiciraho. Urebye nk'umuryango wose usa wose waguye Nyanza ya Butare. bari muri posebutike yari mu babikira b'i Nyanza. Twari dufite masenge muri icyo kigo bahunze ariho bagana. Hari musaza wanjye n'umugore we n'abana be 3. Hakaba hari n'undi mugore wa musaza wanjye nawe wari warapfuye mbere, uwo ufite abana 5. Bose barishwe bashyira muri posebutike. Natwe mu nzira ubwo n'umugisha twagize wo kutahagera, iyo tuhagera niho twari kuba turi kumwe muri icyo cyobo. Twabuze inzira duhera mu nzira. Ubwo rero nakubwira ko umwe mu muryango wacu ubwo aho haguye abana 8. Ntabwo bari mu kazi banjye 2, ubwo na musaza wanjye, ariko ntabwo ari muri iyo posebutike, we ntabuze uko bamwiciye. Iwacu haguye papa na mukuru wanjye. Mukuru wanjye yagize umugisha abana be babashije kubaho, n'abandi bantu benshi bari iwacu. Murumuna wanjye rero we dusa nkaho twari twagiye inzira imwe duhunga, ariko ntitwigeze twihisha ahantu hamwe. Twagiye habaho ikintu kidutandukanye tutazi, ntidushobore kuba ahantu hamwe. Nza kumva ko yarokotse intambara irangiye, twahuriye mu Bugesera. Ngenda gutya nawe agenda, umuntu arambwira, umusirikare twahuye arambwira ati murumuna wawe arakora hariya mu bitaro kandi yarabyaye, kuko icyo gihe cy'intambara yose yari atwite. Ndamubwira se wagiye kumudushakira tukareba ko ari we. Ntabwo ubundi nari nzi ko ariho, nanjye ntiyari azi ko ndi. Ndamubona gutyo, ubu rero akaba aba i Kigali. Yari kumwe n'umugabo we. Icyo gihe umugabo we yari umunyeshuri yiga i Butare, ntabwo bari kumwe muri iyo ntambara. We yabaga i Kigali ari umwefiniye, undi yiga i Butare. Hanyuma rero kongera kuza guhura, baragize umugisha wo kubaho. Benshi twagiye twumva bapfuye muri jenoside, hari benshi batashoboye kuboneka cyangwa gushyingurwa. Mwebwe mu muryango wanyu byibuze mwashoboye kubabona no kubashyingura? Hari 2 tutabashije kubona no kubona. Musaza wanjye ariwe Kambanda François n'umugore we Mukamurenzo Odeta, ntabwo twigeze tubabona, ariko baguye muri Nyanza ya Butare. Ntabwo twigeze tubabona, tutabashakiye. Nibaza ko bari muri ayo muri za monima, nk'uko bagiye bagenda bashakisha abantu bose aho biciwe bakabafata bakabashyingura icyubahiro. Nibaza ko bari muri abo ngabo, kuko bo nibo bantu tutigeze dushobora kumenya aho biciwe. Abandi mwarabashyinguye? Abandi twarabashyinguye, twabatoraguye ku misozi muri 95. Umuntu yagiye kutwereka aho biciye papa n'abaturage twari duturanye na mukuru wanjye. Turababona, tujya kubashyingura iwacu mu rugo tuvuka, na ba bantu bose bari kumwe nabo turabashyingura. Hanyuma rero ejo bundi kuri 12 z'ukwa karindwi njya kubimura, bajyana mu rwibutso ku tubajyana kubimura, tubajyana kujya kubashyingura kuri ya monima y'Igisozi, mu rwibutso aho abandi bari. Ubu niho bose baruhukiye. Abo bandi muryango wacu wariyo muri posebutike Nyanza, ari kumwe n'uwo masenge wo mu Bikira mu Agustini na mameya w'ikigo n'imiryango yari bahungiyeho.
ubwo barabimuye ababikira bajyana isave, abana n'abandi bantu bari muri aho bajyana muri Monima y'i Nyanza. Icyo gihe ngewe sinabashije kujya gushyingura abo bana, nari ntabizi, naje kumenya ishyingurwa ry'ababikira njyayo kubaherekeza isave, ubwo hari muri 2004. Ndibaza izo nshuro zose warasubiye i Shyorongi aho muvuka cyangwa se naho i Nyanza aho muzi neza ko abantu ariho baguye, si uhageze abo bantu mwari muturanye cyangwa se abo bantu mushobora kuba muzi ko ari bo babishe murahura, bigenda gute umuntu ngiye gukura n'abo bantu? Ese barabavugisha, ese barabahunga? Ntabwo baguhunga, baza kukuramutsa ubona nkaho nta cyabaye, ubwo wowe niba umureba ukumva wibaza niba bazi ikintu bibise byabamariye. Cyewe rwose hari uwo nabwiye se kwa hantu mwari muhatuye muri abantu benshi muri beza, nkaba ndeba mwarisha abantu mukabamara, nkaba mbona nta n'icyo byabamariye, mbona ntacyo mwungutse ahubwo mwarabaye nabi. Agatangira kukubwira rero ko atari bo babishe, ntabwo ari njye wabishe rwose, bishwe na kanaka na kanaka, umuntu ari kutabaho, amazina atabaho, udashobora kwidantifiya. Kandi abantu bari baturanye bari babizi, wumva uzi icyo babwira, urabareba gusa buri kintu uvuga umirwa, urahagera ukumirwa, ubura amagambo uvuga, ubura icyo ureba, uragenda ugashyira mu cyeragati. Uretse bamvu nari ntekereje umuntu ahuye nawe ibyo ari byo byose, nyuma y'aho ubuzima bwarakomeje, muraje musanga imiryango ntayo igihari, ariko muracyafite abana, muracyafite umugabo, kugira ngo tubwire ukuntu umuntu yongera agatangira kubaho nyuma y'ibyo byose aba amaze kubona, nyuma y'ibyo byose aba amaze gucamo. None akubajije se ukuraho imbaraga, ikintu cyo gushaka gukomeza, ubwira icyo abana, ubarera gute muri ibyo byose muba muvuyemo? Simbizi ukuntu umuntu abaho, ni ibitangaza Imana igukorera, kuko nyuma y'ibyo byose wumvaga wumva ntacyo uri cyo, wumva nta n'ubuzima bwawe wowe ubwawe wumva ntacyo bukumariye. Habaga hari abana umuntu agenda ahozwa n'abandi, ngewe imbaraga nzigira, nabonye bagenzi banjye bagiye basigara badafite umwana n'umugabo atanahari, noneho nkajya numva ko ngewe nagize amahirwe amurengeje, kuko nawe umuryango natakaje nawe yarawutakaje wose, noneho n'abana arabatakaza, mbese imiryango yose imushiraho agasigara ahagaze, kandi uramureba ugasanga arakomeza kubaho, ni umuntu. Byose nibyo bigenda bitera umuntu imbaraga, ariko ntibikubuza guhora mu makirize. Akantu gato karagukoma ukibuka ko utakigira uwo muvindimwe, ukibuka ko uri imfubyi neza neza, nubwo twari tumaze gukura, ubwo bupfubyi wenda ntacyo bwari bugutwaye cyane, ariko no kugira umubyeyi byari wumva ukibikeneye. Hari privilege zimwe twagiye tugira, ariko ubuzima buranga bukabukomeraho, ariko bitewe no mu Kinyarwanda bavuga ngo umubyeyi ahoza undi, ubona ubabaye kukurusha, ukavuga uti kuki we akomeza, kuki ngiye nakwiheba kandi mfite gifite umuryango, gifite uwo mvugisha, gifite abamara agahinda. Naho nk'abana iteka uhora ubibutsa ababyara babo, ukamubaza
ukamubwira uti uribuka Oliva, nka Sandra yakunda kumubwira uribuka Oliva yari sa kuzine bari inshuti. Oliva yamushaga nk'umwaka n'igice cyangwa 2 ariko barakuranye. Teka nakunda kumwibutsa Oliva ukuntu Oliva bangana, mukuru wa Mariange. N'abandi na musaza we nakunda kumwibutsa abana ba hano ariko ubona abana yo nabo baba babibona ariko ukabona bashoboye kwihangana. Ashaka kwangiye nimvugaga ndira ko numva atari abantu nshobora kwibagirwa. Sishobora kwibagirwa ni uguhora ubabaye ariko urafunda. Ni ukwizera Imana ubuzima bugakomeza nta kundi. Urebye mbaza icyo kibazo cyane nashakaga no kumenya ko ibyo byose ibyo bintu byabaye ku babyeyi bababanjirije birangije biza ku babyeyi banyu birangije namwe bageraho. Abana hari abari bakuru wenda babibonye, hari abari ibitangamuga batamenye ibyo ari byo. Umuntu abasobanurira gute amavuko? Ese umuntu ababwira amavu n'amavuko ese bareka bakazirwariza? Umwana ukura akabona atagira nyirakuru akabona atagira nyirasenge, umusobanurira ko byaturutse ko byatewe n'iki? Ni ukubasobanurira kuko biriya bintu byabaye ntabwo ari ibintu umuntu aceceka. Ubwo nibaza ko ari byiza kubasobanurira ukababwira uko byagenze, ukuntu abantu bagiye bicirwa ubusa kugira ngo babashe gukura bamenya icyo kintu jenoside ni iki kibitera, mbese ntihabeho kuyipfobya ahubwo iteka nabo bakazabasha kuzajya basobanurira abandi. Ukaboriyanta muri za centre de documentation bashobora kubona za information nyinshi bagasoma, ukababwira bakora amarecherche là-dessus. Noneho jenoside ntizongere kubaho kuko buri wese azamenya icyo ari cyo no gufasha abandi kwirwanya. Muri 73 mwatubwiye ko mwagiye mukumva mwishirije niri hatewe no murindi hatewe mukagira ubwoba. Ese muri 94 jenoside ijya gutangira nabwo hari ibimenyetso bigaragara umuntu yaba yarabonaga ku buryo babwira umuntu byatangiye gutya? Bishubije nk'amaso nimubona byaratangiye gute, byaratutungiye bite kugira ngo bigere kuri jenoside? Yewe hari ikintu nigeze kumva mama wanjye ambwira, hatangiye kwaduka ibintu by'amashyaka menshi. Ya mashyaka atangiye za PL, za MDR, za igihe amashyaka mbese yaratangiye muri Kigali, abantu bose biransa, abenshi babikunda bagiye mu mashyaka. Mama yarangitubwiye ati hana banjye rero ikintu mutazi ni amashyaka menshi, atari amashyaka icyo azasiga muzakibona, ati bazica abantu. Atajya gutubwira kera hazaho za runari za raderi ibintu nk'ibyo, tubwira ko ayo mashyaka yakuruye intambara. Ati muzamureba intambara y'amashyaka menshi, atari amashyaka ati ngo amaraso aramenetse. Yabitubwiraga gutyo nk'ikintu babonye. Ubwo rero nicyo nshaka kukubwira kuko habanje kubaho iriya ntambara za parti d'opposition, watangira biriya bintu by'interahamwe bitangira, ukumva abantu kwa kana kararara babatera amabuye hejuru y'inzu nta mpamvu, amavoka, abantu bakicana, interahamwe zikica abantu, bagatera igikondo, bakumva ngo Katumba yapfuye, Katumba niba yapfuye bakica abantu benshi cyane. Ibintu nk'ibyo ibyo byose byagaragazaga ikizaza inyuma. Wabonaga ko ubwo bwicanyi utazashirira aho ngaho ahantu hamwe gusa, ntibwari gushirira igikono cyangwa bushirira ahandi hantu, byari gukwira ahantu hose. Dukurikije ukuntu imibanire y'abantu babaga bameze, usanga nk'abaturanyi wenda barashoboraga gukiza nk'umuntu cyangwa se nta bubasha bari bafite. Muri jenoside nibaza ko
nk'umuntu wese warokotse nuko yagize umuntu wamwishe. Iyo abantu benshi baza kubishaka, hari abari babishoboye hari n'abatari babishoboye, byaterwaga n'uko imbaraga umuntu afite, umwanya afite. Niba wowe wari ukomeye icyo gihe washobora gufata abantu ukabahisha kuko ntawari kugutera iwawe, ntawamenye ko wajyanye abantu byesire, ukabikora rwihishwa. Abashoboye gukora nk'ibyo ni bakeya. Iyo rero abantu bose bagira umutima, umuntu akavuga ati nahishe abatutsi 10 ndi 10, hari imiryango itari kurimbuka. Ntabwo byabayeho rero, habayeho ubushake buke, habayeho kumva ko bagomba kwicwa bagashira. ubu tuvugana muri Montreal, kugira ngo nanone mbabaze uko igitekerezo cyo guhaguruka mukaza mukagera ino kiza gute, umuntu ahitamo gutaha ajya, icyo cyemezo gifata gute? Twebwe ntabwo icyemezo cyadufashe igihe kinini, kuko tumaze kurokoka na jenoside umuntu yajyaga yumva ntabwo byatugoye kugifata. Habaye impamvu nyinshi zatumye tudesida kuza. Umuntu yavugaga ati nk'ibi bintu byongeye kuba ndi muri iki gihugu n'abana banjye. Ikintu cya mbere cyateye imbaraga ni ukumva ngo umuntu ajya gushakira abana ahandi hantu ashobora kubarerera, hatari muri ahantu wumva ufite sekirite y'abana. Ngewe personnellement numvaga ari sekirite y'abana. Twatakaje abana benshi. Iyo tuza kugira nk'abantu b'iwacu baba barabaye hanze, ntabwo iwacu haba harashize. Tuba twumva tuyifite nka musaza wacu, ubu ntawe tukigira. Nta n'umwana wavuga ngo uriya ni umuhungu, ni umwuzukuru wa Kambanda w'umuhungu we. Ibyo ntabwo bikibaho iwacu. Mbega mwagira ngo mwarebye neza no kugira ngo muvane abana aho hantu mubageze aho muzi neza ko noneho bashobora kubaho? Hari ikintu cya insekirite no muri icyo gihe cyose tunaza n'ibyo twanavugaga. Hari itahuka ry'interahamwe nyinshi zazaga zikica n'abantu barokotse. Hari umuntu yumvaga utangiye no kutagira, kumva nta confiance ufite n'umukozi ufite mu rugo, tutazi aho wamukuye. Ibyo byose zabaye zimwe muri za facteurs zagiye zimotiva umuntu ngo abanze agende ibintu by'intambara. Urebe mbese ko wagenda ugahindura miriye, ukumva ko hari icyo byakumarira, ukabiva ubundi buzima. Twageze no mu buhe mwaka? Twageze no muri 98. Wadushushanyiriza gute ukuntu umuntu wari umenyereye igihugu yari arimo, wahakuriye, wahabyariye, aza agatangira ubuzima bushya, ugeze ino wabishushanyiriza gute uko umuntu abibamo? Ni ibintu bikomeye, kuko ni ubuzima bubiri, ni ibintu bibiri bitandukanye. Utangira bundi bushya nyine, ugenda ubyiga buhoro, donc ikintu cyo kwiyentegra. Integration igufata imyaka myinshi cyane kugira ngo wumve uri aho ugomba kuri, ndetse rimwe na rimwe nta nubwo wumva uri integre. Ukomeza ubiforsa kuko uba wumva hari udasubira inyuma, malgré ibintu bibi warabivyemo hariya. Ariko hano urahagera ukajya ubona ibintu utabizi, hakunaniye ukajya uvuga iwanyu toujours ntibishira, malgré tout ça. Ariko rero
ugenda etape par etape, integration buhoro buhoro uhura n'abandi bakagufasha bakakwigisha uko haba ntabwo ni ibintu bibiri bigiye bitandukanye. usubije amaso inyuma usanga wenda nk'ikintu guti icyari kigoye kurusha ibindi kigera hano ari iki, hari icyo wumva cyakugoye kurusha ibindi? Ikintu cya orientation kugira ngo umenye aho ugomba kujya, wirirwa gutakara wirukanka muri za metero utazi aho ikujyana, ukabona wafashe sans contraire ukagaruka, mbega kubona des ressources kugira ngo waba gukeneye amaresources utabonye umuntu ugufasha ngo aziguhe ukabona uratakara. Ese njye nawe ikintu cya mbere cyankomereye ni ukwiyetegra. Uvuze ayo maresources nagira ngo nyakubazeho akantu. Ese mwagiye mubona nk'abanyarwanda wenda baje imbere babafashije kunibaza, ariko se hari n'abanyamahanga ama organisme ya hano, imyakirirwe ya hano mbega ushushanyije uko igihugu cyakira umuntu nabyo nagira ngo nuko wabibwira undi ukihagera uko ubona biba bimeze? Donc abantu bo muri community twarababonye, hari abo twaje tuzi badufashije igihe gito babaga bafite, buri wese bayirukanka mu buzima bwe bwa buri munsi. Ubundi ibindi igihugu cyatwakiriye neza, njye narabishimye, nakunze babona bafite akayisha rehezo, ugasaba impapuro wenda bigafata igihe, ntabwo abantu bose bifata igihe kingana, ariko dimwe ntabwo nta menace uba ufite kuri wowe, nta menace uba ufite kuri wowe. Umwana ajya mu ishuri akiga icyo uba ushaka cya mbere, ubona tout ce qu'il faut kugira ngo ubeho, plus ugenda wiyentegara, plus ugenda ubuzima burushaho kugenda buba bwiza. Umuntu wahagera nta wundi muntu azi, yabona abamurangira ibintu biri, abamusobanurira uko bikorwa. Hari amaserivisi ahari ashinzwe serivisi z'imigra, ashinzwe abo bantu. Nibaza ko ugeze kuri immigration aho widekarariye bwa mbere barakoriyanta bakakubwira aho uzajya, ariko si kimwe niyo masanze umuntu wo muri community yanjye cyangwa umuntu tuziranye kurya ko akunda gufata akaboko akakujyana, kuko wa wundi akwandikira amapuro akaguha adresse akaguha nimero de telefone. Rimwe na rimwe tuva iwacu tutazi no gukoresha izo telefone, utazi guhamagara ngo serivisi uyibonere kuri telefone. Ariko biratandukanye cyane iyo nje nkagusanga ukanjyana ahantu nkasaba ya serivisi. Numva wahitamo gusanga umuntu aho gusanga ya serivisi ikubwira ngo guha nimero ya telefone na autobus. Si kimwe niyo umuntu usanze umuvandimwe wawe, biryoshye kurushaho. Ndibaza mwavuye mu Rwanda mwitunze mwishoboye mwikoreraga abana biga, mugeze hano mwaba mwarashoboye kongera mukabona akazi katunga abana no kubashyira mu mashuri. Nagira ngo tubwire uko niba mwashoboye kwiga kubona akazi n'uko byaboroheye cyangwa byabagoye. Twageze hano abana ari n'abatoya, kwiga kwabo byari byoroshye cyane, bahise bakomeje abari muri primaire, abajya muri secondaire barayikomeza. Nta mwana twari dufite ujya muri university icyo gihe. Hashize igihe kinini njyewe ntarajya kwiga, namaze nka 5 ntarajya mu ishuri, ariko nari mfite akazi, babashe kwiyentegara vuba cyane. Grâce y'abantu bo muri community yanjye twaganiriye, banyereka ukuntu umuntu abandangira ahantu njya gukora formation ya aide aux soins, mfasha abandi batishoboye, ariko sinabitinzemo, nabikoze igihe gitoya.
ubundi igihe kinini nabaga ndi mu rugo ntegereje ko abana baza ndimo kubakora imirimo, donc kwa kundi umuntu aba atarabasha kwiyentegera, utaramenya ko wiyentegera ibintu byose ukabikorana. Naje rero kuzajya mu ishuri nkora ibintu bya travail social pendant 2 ans, mbona diplôme, mbona akazi ni nabyo nkoramo ubu. Nkomeza kugenda donc niya integration igaruka ugenda wiyentegera ubona ibintu bigenda bikorohera, umenye ko akazi kawe ugakora ukamenya nuko ufata n'urugo rwawe. Ubundi mbere bawumva ko ugomba gukora priorité ari mu rugo utazi ko bifatanya no kujya ku kazi. Papa w'abana nawe yashoboye kubona akazi? Papa w'abana we yahise ajya mu ishuri, yagiye mu ishuri ako kanya, ariko ko yabashije guhita abona akazi ke yatinze kukabona, ariko aza kukabona. Mu Rwanda ko habaye ibibazo hagati y'abari barutuye, bamwe bagakora jenoside bakica abandi, ese mugeze muri Canada ntimwongera mugasanga ubwo bwoko bwombi bwagiranye ibibazo buhari, ese umuntu abubamo gute? Jewe mbona ubwo bwoko bwisha abantu hano muri Canada sinjya mbubona, sinza ngomba kuba bafite ahantu habo baba no mu nzira ntawe mpura nawe. Iyo hari mariage zihari simbabona, yewe mbona sinzi niba birabura bose bahari kugira ngo bamenye babavugisha. Abantu badashobora kubasubiza kuko sinjya mbabona. No mu kazi hari ahantu uhurira n'abandi bantu bo muri community yanyu, ngiye nta muntu ndabona no mu kazi, no mu nzira ntawe mbona. Ujya wumva uteganya nko kuba wazasubira mu Rwanda? Nimba mbiteganya kuko numva amaherezo atari muri Canada. Numva nzasubirayo. Ubu bitewe wabaye mu Rwanda, wabaye na hano, ndibaza ko niba ugeze aho ukavuga uti amaherezo sinzasaza ino nzasubirayo, nuko ufite impamvu zigaragara. Nzi niba bitakugoye watubwira uti kubera izi mpamvu zinize jyewe numva ibyiza ari hariya cyangwa se hano. Ntabwo ari ubu c'est trop tôt kugira ngo mbe nabivuga, ariko mba numva turimo turasaza, aho umuntu azagera ntabashe kwiseriva nk'uko kwirwanaho nk'uko yirwanaho hano. Kandi ibihugu umuntu arabifite byombi, numva ikigaruka mbere cyo gusaziramo ari icyanjye kavukire. Hari abandi mujya muvugana baba barabaye no hanyuma bagasubirayo, ese wumva iyo basubiyeyo babibona gute? Ntabwo nzi abandi, abo nzi bagiye ntabwo turabasha kuvugana. Icyo kora ngewe mbitekereje personnellement nibaza ko none kongera kwiyentegera nabyo biragorana, bigufata igihe, nibaza ko bigufata umwanya. Ndi bisugeze kumbwira ko agataha mwasubiyeyo. Iyo musubiye nyuma y'icyo gihe cyose bwo wumva bimeze gute muri wowe? Wumva wakiriye gute? Wumva abo bantu muvugana gute? Ese wumva wisanga nka mbere? Ese wumva hari ntiyamushanyiriza none abahi bantu ushaka ko iyo usubiye mu Rwanda abantu musangayo wumva umeze gute aho hantu? Abantu usangayo abantu bahoze bari inshuti zawe kuva kera, bakomeza kuba inshuti. Ngewe ndimo abo nasanze abari inshuti z'umuryango, baracyari inshuti zacu. Ni abantu tuvugana kenshi kuri telefone, ni abantu ugenda mukabana mukabonana nkaho mbese n'ubundi muba muri kumwe kenshi kuko muba muvugana kenshi. Ariko
ikintu wumva kigushuka iyo ugezeyo bwa mbere, iyo umanutse ugezeyo uba ureba donc ukareba abantu bose ugasanga ko muri wagombye kuba hasanze abandi mu bindi imwe baje kukwakira, iyo shock iraza ukumva ko ni inshuti zihari ariko ntabwo ari babandi mu bindi imwe wagombye kubona. Donc wasanga hari absence iteka muri wowe uba ufite ubona donc hari toujours abantu babura wagera ubabura buri gihe wagera ubabura. Umuntu agereranyije avuga ko kuba warahavuye ukaza ukaba nko hanze igihe gito cyangwa kirekire, gusubirayo biraruhura biravunanye, wabyita iki muri ibyo byombi? Usubirayo ukongera ukabiva bwa buzima bwawe wabivaga kera, wabivugiye kera ko wabayeho kera, uhura n'abantu mugaseka mukishima mukagira gute, arigare ka gahinda kawe ufite ahantu nta kintu ushobora kugakoraho ntikazashira uzakabana, ariko rero wumva ari nka uvuye muri vacances wumva uruhutse ariko hari ibintu uba wumva hari ibintu bituzuye toujours aba hari ibintu ntabwo ari tutafiya 100% nk'uko umuntu yagombye kumera yagombye kugenda. ndimo nkubaza rero ko umuntu abyumva iyo asubiye mu Rwanda nyuma y'iki gihe cyose, ariko kandi nibaza nta hano mbwira ko hari abanyarwanda mukunda guhura nabo, ariko umuntu yibaza atari ko si abanyarwanda babayeho gutyo bahuriye mu kindi gihugu baganira ikize bahora muri ayo, ese barahindura bakavuga ibyo muri Canada, mwashushanyiriza gute iyo muhuye muri abanyarwanda? Sinzi niba ukunda guhura n'abanyarwanda benshi hano muri Canada, abarokotse jenoside, haba abarokotse jenoside haba se abatayirokotse ariko muhurira hano n'ibyiciro wambwira gushaka. Urebye iyo duhuye nta kindi kiganiro tugira, ntitujye tuganira Canada, tuba tuyicayemo gusa, ariko iyo tuhuye dufite umwanya tuganira ibyo twavivye muri jenoside. Na wa muntu wiberaga ubona n'abafite amatsiko atubwira tukamutekerereza, ubwo ngiye mvuga ibyanjye undi avuga ibye, rimwe rimwe ugasanga turavugira rimwe, ahubwo umuntu wese afite inyota yo kubisohora avuga ibyo twabayeho, ubuzima twabayeho muri iyo jenoside y'Abatutsi. Muri Canada muvuga nawe harashyushye cyane, harakonje, nta kindi kiganiro tubona tuhabika. Niyo mwanya tubona gusohora ibintu byacu. Ese hari uratwenda nko guhura n'umuntu waje kugusura, hari izindi occasion cyangwa se izindi evenement mugira zo guhuriramo muri benshi, mukise muhuye mukora iki? Ama-activité tugira duhuriramo ibintu communautaire ni bikeya, ubundi duhuzwa n'amamariage, duhuzwa n'umuntu witabye Imana, icyo gihe rero umuntu abagenda muwamuganira sero circonstances murimo, ubundi ni gake cyane habaho ama-activité communautaire aduhuza twese, gakeya rimwe wenda nko guhura n'abana kuri Noel mugasangira, nabyo navuga ko ari activité communautaire. Ntabwo ari byinshi simbasha kubisita kuko ntabwo bisa, ndimo ntabwo ngiye nigeze njya muri byinshi. Ariko n'ibinyamakuru iyo habaye ikintu gikomeye usanga babishyize mu binyamakuru bakabitangaza, bakabiha umwanya, bakagira gute. Iyo urebye ibyabaye mu Rwanda
n'ukuntu byatangajwe n'ibinyamakuru, ese mubona barabivuze nk'uko biri, ese mubona barabihaye intera iri hasi cyangwa se irenze uko byari biri? ibintu byabaye mu Rwanda ngewe mbona abantu benshi babikoraho nk'ubucuruzi. Nabonye jenoside basa n'abayicuruza, usanga umuntu wese afite uburyo bwe ashaka kuyisohoramo filime kugira ngo urebwe n'abantu benshi, igurwe n'abantu benshi, ariko mu by'ukuri ntabwo banyura kuri ba bantu bayivivye ngo bari bo bakina iyo filime, bo ubwabo bakoresha rero moyen akaba ariyo bakoresha. Ngewe nibyo nkubwira ko mbona ariho babikoresha nk'ubucuruzi. Mbona bidahagije kuko bikorwa n'abantu babyigana kandi ababibayemo bahari, hatarabayeho gushaka abantu babizi koko. Ikibazo abantu bajya bakunda kwibaza, nziragusubije ko wambajije. oya nibyo nakubazaga niba hari icyo nacyo ni ikibazo gikomeye kuvuga ko bafata abandi bakora aribo babikora, ariko hari aravuga uti babihaye intera itariyo, aravuga uti ntabwo babihaga agaciro kagombye kugira. Nk'umuntu wabibayemo ukareba uko babyandika, ukareba uko babishyira mu mafilime, wabivuga gute? uvuga uti baratuvugiye nibyo, cyangwa se bafite ibindi bivugira ntaho bihuriye n'ibirimo biba? Naho nibazaga mbega nibona ibinyamakuru bavuga uti byavuze koko ibirimo biva, ku buryo wabibayemo yumva yavugiwe kandi akavugirwa ibyabaye. Ariko akenshi bwema hari aho usanga ari byo ariko ugasanga atari 100%, ariko kameme bidufasha, bituma ushaka kubyemera abona realite y'ibyabaye muri jenoside. Ikibazo bajya bakunda kwibaza niba nk'uko nyine bashatse gukina filime, teatre, icyo ari cyo cyose cyabaye kuri jenoside cyangwa ku kindi kintu cyo guhohotera abantu, bazatese turafata ababibayemo aribyo babikina cyangwa ni byiza kubiha undi muntu? Mwebwe mubyumva gute? Njyewe mbona ababibayemo bafite ubushobozi bwo kubikina nibo bagombye kubikina, kuko undi muntu ni ikintu azigana, ariko uzi ko wowe wayikina ndetse na za emosiyo zawe zigasohoka uko zigomba gusohoka kuko uba warabivivye. Simwe na wa muntu ubikora kuko ari umukino. Stage bakunda umukino. Njye mbona babikora abafite nabyo biterwa n'umuntu uko ameze. Hari abafite uburyo babishobora, bafite imbaraga, hari n'abandi batabishobora, se no faiblesse bagize. By'umwihariko umva wowe wagusaba gukina bimwe mu byabaye wabyemera? Yimwe mu nzira nanyuze aho nahakina, ariko ntabwo navuga ko najya gukina ibintu byo muri Mirikorine ntarahageze, naba nkubeshye. Ariko ngewe nkurikije inzira yanjye nayikina kuko sinayibagiwe. Nashakaga mbere yo gusoza kugira ngo mbaze, iyo muhuye, iyo muganira, iyo urebye abandi abacitse ku icumu, ingorane zikomeye baba bagihura nazo usanga ari izihe? Ingorane nizo ubona buri wese agifite agahinda. Ubona ingorane zikomeye, bumva ko ikintu abantu bakunda kuganira nuko bumva ko bashinyagurirwa, bumva ko nta kirengera bafite. Usanga umuntu avuga ati simbasha no gusubira iwacu, babana batwiciye nibo bahatuye, donc wafunzwe yarafunguwe, bise ukumva ko ni nkaho we wagize ibyago nta gaciro ufite. Usanga niyo kintu, hari blessure ihora itonekara idashira.
Justin umuntu akurikije ibyo byo kurengana no kurenganurwa u Rwanda baciye imanza bashyiraho n'inkiko za gacaca, ese wumva hari ziriya nkiko zivuganira abacitse ku icumu, umuntu yareba akavuga ati ndazemera ziramvuganira ndazibonamo, cyangwa se abacitse ku icumu ntabwo bazitindaho ngo bazizere? Ngewe nabonye barabavuganira kuko zituma abaturage, izo nkiko za gacaca zituma ku masete ku mirenge baravuga bakavuga umuntu wiciwe, bakavuga uwamwiciye. Gusa aho ngewe icyo nabonye nta polisi mbona ni uko ubona ba bantu bakwiciye bahabwa igihano kitangana n'urupfu abantu bagize, bahabwa igihano gito. Usanga barabafunguye, umuntu akakwibwirira, agiye personel uwo twaganiriye arambwira ati ndabwira nti se ko numvaga ko wari warafunzwe nkubona wafunguwe ryari, ngo bandebeye agahano gatoya nko ku myaka 13 gusa, ngo narakarangije. Mena kubwira gutyo rero agahano gatoya k'imyaka 13 wumva ko icyaha yakoze nawe ubwe asanga kidahwanye n'igihano yabonye. Niko nibyo bintu numva n'umuntu mba atonekara. Justement ndimo nibaza abo ngabo bo bakoze ibyo bakoze gacaca bababarire, iyo bagiye muravuga ati byibuze twarababariwe. Ugiye muri gacaca we yariciwe aharonka iki, ahakura iki? Ngewe ntabwo nigeze ngera muri gacaca, sinabonye akazi yo kujya muri gacaca, ariko nzi benshi bamwe bagiye bajya muri gacaca ahubwo bakavayo badeprime. Iradeprimeje kuko bakubwira prime igica umuntu cya mbere nuko bakubwira urupfu umubyeyi wawe yapfuye. Ati kanaka yamukubise inyundo, yamuteye icyuma, yagize ati ibyo rero nibyo bintu bivugwa cyane muri gacaca. Wa muntu ugiyeyo kumva urupfu rw'umuntu we avayo kenshi nawe yabaye umurwayi. Njye nabonye bibica kurushaho, bomeye kutabyumva. Ubundi abakoze ibyaha barahanwa, ariko ikintu mbona ngiye gishobora kudufasha no gukomeza kubivuga, ugashaka abantu mu biganira mu biziranyeho, mwabikomeza mukajya mubiganira ntubone ubyihereranye ngo ugikora n'agahinda. Nubwo katazashira, ariko savara pene kukomeza kubiganira abantu babibonye, cyangwa se abandi ubona barinteresiye kumenya ibyo ari byo, tukabivuga tukayihesha agaciro jenoside ntiza ikahabwa agaciro ntibayipfobye. Nibaza ko aryo twatumariye abacu bagiye, nta kintu. Mbere yo gusoza, ndi imbere yawe nk'umuntu ndaganira n'umuntu wacitse ku icumu rya jenoside, umuntu yakwifuriza iki umuntu wacitse icumu rya jenoside? Umuntu wacitse icumu rya jenoside buriya umuntu yamwifuriza gukomeza ubutwari, akihangana, ntagire faiblesse yo kwicwa n'abantu be yatakaje, n'iby'ibindi bintu ubona by'ubuzima busanzwe biza bikiyongeraho. Ni ukugira imbaraga, kugira ngo wo gushimisha abantu bakugiriye nabi, bakubona wirutse ku musozi, ukajya ugerageza kuganira n'abandi kenshi, ntube wenyine, ukabita kubitekerezaho uri wenyine. Iyo message wumva meme utanga kuri abo bantu bose, cyangwa se no ku banyarwanda ukurikije ibyababayeho mbere yuko dusoza, wowe urumva hari icyo wakongera ku kiganiro twagiranye? Ndumva twavuze hafi byose, nubwo wenda bimwe tutabonye igihe cyo gukomeza kutuganire.
mesaje natanga ni uko nakubwira ko ni byiza kubituganiriza kugira ngo duhore tubyibuka nubwo tutabashije kwandika ibitabo. Byaba byiza mugiye muvugisha n'abandi bose mushobora kumenya, tukajya dukomeza kujya tuvuga jenoside yacu, nitwe tuzayihesha agaciro, nta wundi uzayigahesha. Navuga ko ari iyacu kuko jenoside y'abatutsi nitwe twayibabariyemo. Abanyakanada bari hano babona abanyarwanda bahita, wababwira iki bagomba kumenya ku munyarwanda? Ntabasobanurira jenoside, nkababwira ibyatubaye kuko n'ubundi benshi usanga batubaza byatewe n'iki, niki cyatumye abantu bica abandi. Donc ni ugufata umwanya wo kubasobanurira ukababwira abakoze jenoside, ntibumve ko ari abanyarwanda bose bakoze jenoside. Abazungu bibaza ko ashobora guhura n'umuntu wo mu rundi ruhande akamusobanurira kontreroma, we agahora azi ko wenda abatutsi aribo bakoze jenoside. Donc ni ukumushakira umwanya wo kumusobanurira, ukamubwira icyateye jenoside uko yatangiye, donc uko byagenze n'abantu bicwaga, ni sequelle ya jenoside ukamusobanurira. Hari icyo wumva abakubona baba abanyarwanda, mpereye nko ku munyarwanda, hari ubwo uvuga uti uko abantu banze siko ndi? Icyo wumva umuntu yamenya kuri wowe cyagukaracteriza globalement? Iki kibazo kirakomeye, numva ntakubwira iki se. Ni umurescape wa jenoside nta kindi. Icyo nakongeraho hariya ahubwo ni uko ikibazo cya mbere mbajije ni uko jenoside twakomeza kubasaba bakayigisha mu mashuri, abana bari batoya bagakora bayizi. Donc ntikibe cya kintu cy'abantu bakuru kizaragera na generasiyo yabo, ubwo bagakomeza kuyimenya n'abavuka ko bagenda bakurikira. Akoze cyane. Akoze. Asigaye no kuzadufasha kujya kwiyigisha.